mahuriye n'umuhungu yambaye neza please riri umuhungu ni utumi daha mana yanjye we uziko nameze No. Mwangwiki nange ntago nabavuma ndo mubyeyi nubwo ntarabyara ariko ega nta upanze murabanje gukura kwanyu ndabigize mu ruhare icyo nyinshi baje ahanga ubuze ishura nakuhetse uzi ngihari wajyariye mu mugongo mvo washyano none simura mubone niba ufashe umwana wanjye ati cucura uramwohera ufite igikapu ari gisohora mwese ko yari aminsabye nari kubijyana umva karese ibyari amata bihindutse ivu ngwino hano ngwino cyangwa nawe ngo usohore nkumubite ndanze ngwino karese diyanjye ngwino karese diyanjye urabakirukanye yewe Karisete. Ano boss. Nuko wagira ngo wari ibikere. Ndano. Munasigaye icara hanga saa kintu nta nagafanta nta namazi nta n'icyayi. Ntacyo ngubwira tuvugane gatoya. Naramutse. Cyangwa tuba tuvugane imbere yuko mva hano. Nicyo mu ntebe se. Niyo yicaye nta kibazo. Akibona sugira. Siko utafunze amapensi. Ni ndu ukeneye kureba iyo nda yawe koko. Akokere bose, umuntu ari mu gikoni bari akokere ngira ngo akuka agahite. Nacuma agafreshe, nacuma agafreshe kangire ho. Wagira ngo uri ibitunguru gusa byigendera. Wagiye ukora kadusha. Bite se? Ni sawa. Amakuru yawe. Uko ni meza kadusha ndayikora bose. Kuse nakugabire nzari mu kumunsi. Cyangwa nzabe nk'igikeri. Mura mu mazi kikagira umwanda wo. Ndo karisi. Amakuru yawe. Bose urebye nyine. Yarebeye inyuma tu ntaribi. Hanyuma se amakuru uko nta kintu uri mubwira. Impamvu ngo uhamagaye ngo uze wicara aha ngaha nta ntugire ngo ni n'ibindi ndashaka yuko usobanurira. Navuye aha ngaha ibyo nagiyemo nasize mbikubwiye ngiye kwishakira umwana. Ariko naraze nsanga urugo nta mutekano rurimo ubundi byagenze bite ahubwo se waramubonye kugira naho umugore wanjye nawe nza nkasanga mwaramwirukanye ako se bose tuvugisha ukuri ubwo waba warako umugore we yagiye cyangwa washima imana ko yagiye bisakagara nawe se kandi ndashaka kumbwira ni iki kijya mbere ni iki cyabaye aha ni ibiki byatumye iyi nzu muyiterura nkaza ngasanga igisenge cyaravuye Ubizi ko njyana najya nca hirya no hino kimvuga ukuri icyo ntavuze buri ntabwo kiba gihari sasa gesi yajyanywe n'iki mbe yagusigiye izindi funguzo zindi zitari ziriya zo nari najyanye kumbaza ubi cyamujyanye ntabwo waba utenganye ahubwo wenda nkuko wari utanye umbwira ati mbwira inkuru z'umworo rugo kuko urabizi ko kuzibara bwo ari ibintu byanjye kubara inkuru byo ni ibintu byanjye cyo mbyiyiziho wenda nkwaye sitori y'urukuru byagenze hano bahita bumva nawe impamvu yatumye agenda ariko bose wari ushaka kugura akantu kuko kuba yaragiye kuko usagumye kubashima gushima imana kuko nta muntu n'umwe wagendaga mu rugo wemera kuriya mugore yamva mpamya arashidikanya ko n'imbeba itamukundaga kuko nanjye nubwo nasobanutse n'umunyacyara ariko rasi namushima hanyuma se ubundi byagenze nyine bose ariko mbwira tubura undi gusa ikintu cyane ugomba kumenya urugo rurimo ikintu bita amabara yadanje pe kuko nimba hari urugo uzashitwa rwagiye inyuma ya gereza murunguwo kuko wajya bavuga ngo urugo rubirutwa na gereza uru rugo uzashiduka twebwe turi inyuma ya gereza kuko yumva yaba ari abasazi babarizwa muri uru rugo abavuga nabi babarizwa muri uru rugo indaya zibarizwa muri uru rugo urikumva mpamya arashidikanya kuri uru rugo
ugiye kugenzura kare mu gitabo cy'Imana uyanyuje mu mwongo tukora karese wamfasha ukambwira niki cyajyaga imbere muri urugo nahari ukavanaho ngaho budode n'amagambo adafite 12 watangirira kuri zero ukambwira uko byagenze ese bose nanimere kuri zero bose ngiye ko mbandika reka buri boss reka ngumye ngubwiza okay reka none utuvane ushaka gusiga inkuru nkayigwa iryoshye isigije neza bye okay vanamo none ibyo by'igikoni uvanemo mamisa yimuko yakabaye irumwimere yimpa y'umwimerera ukungiye bye ne byagenze bijya gutangira byatangiriye kuri amugore wagiye tsone no wakundize ko ndi ko ndi ntuzi nzara oya wanaba mubeshye naba mubeshye ibi ngibi umva ni kagoyire niwe nazise ahubwo boss rwose ahubwo ubu ngubu mfite ikibazo cy'umuga bw'umuhogo ubu nabo ndi kuvuga neza narasare maze n'imitsi banamwe ngo ngende amagi nayo narayabuze ahubwo wenda uyu munsi weri munsi kwa bamwe ngo ngende amagi abiri ku munsi ngo ndego nazasaruhuka kuko pe ni ikibazo gikomeye yo ikuntu intambara atangiye mu rugo urabizi kagoyire ntajya kebera mu mano kandi ntavugirwamo nta nubwo ahisha ukuri uriya mugore wa yarebye imyifatire ye none bose reka mbwize uzi ko bari bageze ku rwego rw'umugore wawe kuba yajya mu cyumba na Yifani bakajyamo kagoyire agakina akabasangana neza ibintu birimo ahwe yavayo naranakajyayo yavayo cyakoze arusigaye n'ingegenyi n'ibyo utaragiyeyo ubwo rero kagoyire uramuzi yabaye akibonye izo nkuru akibyibonera nanjye mugerageza kumuha izonzi inkuru ni nacyo nazize yahise mfata umugarani kaguraraniga ngo azi ko ngende mu ndamubeshya amaze kunigagura cyakiye kabiri abamenye inkuru zose ko zakagenze reka nkubwize ukuri ntago ari ibanga wenda ntundakarire bamwe mvuga inkuru uriya mugore wawe wagiye ntabwo ari umugore wawe ahubwo ari umugore wanyu mu rugo mwese bose urabiyura muzi uzi ko yahembaga neza ukabona yambaye ubusa buri buri yatakambaga agatatuwaje karemena hano neza akakereka buri muntu wese nanjye w'umukozi akazamura akagura akajya aho cyane mu ntebe ku byo nanjye nakabonaga ubwo nabizi wenda si ibyo ko ngiye nicishaga gufika kuri uno mukozi ariko nk'umuntu w'umusore nka Yivani nanjye nabavugira barabana nawe ntabwo wakwihangana ari wowe uwari we wese yari kuroba ubwo rero nuko byagenze nuko byarangiye muri make yari indaya keruri ariko ntubinzize ubwo rero kwihangana bose azi ukuntu mwubaha nakagoyera buriya nawe arakuba twananiye kwihangana umva twaramusohoye mfata akagundakura nakagoyera nawe araterura turaterura turagenda tumurenze igipangu nk'ubwo mwirengagije byibura yuko mutamurana nta ninda yari afite ntabwo nabibonaga yirirwa agaciro aguranga ntimwabibonaga ku buryo bose nawe utatwita uri wese ntabwo gusura mukore ntabwo yari inuze yawe harya wabyita karite ngo ni karite ariko njya numva abantu karite nyine ngo gusa murumva mutaramuhohoteye cyangwa niki cyatumye mwebwe mufata inzira mukirukana umuntu nimwe mwamuzanye ninde wahabwa uburenganzira bose baratubwiye yuko hano ari muri loji ntabwo twari kumwirukana ariko ari kujya tujya hano mu maroji yirukana n'abagabo nyine nta kimwenda cyangwa tubwiye ko amuzanye hanyuma se kubera ikimanyi kuki mutampamagaye ntabwo nari mfite telefone bose ibyo ngibyo byagiye unabitekereza yamaze gufata umwanzuro ariko si nk'ubu bundi nkawe niba utabasha kumenya filozofi yanjye ubundi umuntu agutunze mbere wasubiye iwanyu Nyamasheke ubwo umwanzuro twafashe ni mubi ni mubi se ahubwo waroye ni mubi gusa ni mubi cyane ntabwo rimwe mufatira icyemezo muri uru rugo nongere mbigusobanurire kandi sinzongere kumva nari mu mwihaye mabwiriza erega bose ngiye uri kundenganya nta nubwo nanjye afashe ubuse neza ubuse koko reka nkubaze uratekereza neza yuko buriya Ivan we yabifashe neza nubwo bwose yakoze ayo mahano n'ibyo byose bikanatambuka ariko uzi neza yuko amutwitiye ibyo ngibyo noneho ndanabikubwiye unabimenye nubwo uri umukozi menye n'amabanga y'ikambere kuko n'ubundi ntacyo utabona mwese bose ujya ngo icyo ntazi ni iki none kandi nibyo ntazi ubundi se ubwo ntimwayikuyemo ubwo ntimwavanyemo inda neza ubundi se ubwo abareze cyangwa akayiviraho ntibabafunga amaherezo wenda arengana ngiye kagwire naramufashije yarambwiye ngo umfashe tumusohore kandi akijya nk'urugo bose uribuka kugeza kuba ngo ujya mwubaha kagwire yarambwiye kagwire ngo nimufashe tumusohore turamusohore kare simva mu maso
Jena ntacyo ntumvise. Naragaye mbumo. Ubwo ninjira amahirwe nzakurikirana menye ngo yarengiye hehe ariko nabwo nina nabimenye mwese muri bamwe. None subwo nakashimye kuburu nanze wo nabona. Akashimye ko kumanya kwa kumamuza. Sikunvu birimo kuba ubukundu bwo ngugutetse biki kunuko byashiririye byatamye nzu yose. Oje nujya byaguye mu nziko. Agashimye sundi kanya. Cyane mbabura gaze hasi. Ngushimira yuko mwahohoteye umuntu mukamwirukana mutaramuzanye. Uvi imbere ahubwo genda. Amureba. Skona muno muri rugutari gice cyongoze. Ha uko cyongo mugaterura umuntu mutazi uko yageze mu rugo mugaterura mukajugunya. Nyine ni kibazo wambwe waduye amakuru atari yo. Ubuse ko nabonye ibintu bye hari byo yasize ubundi yagiye byibura nambaye. Musunda cyangwa uko yakabaye niko. Simbose ubuga cyaka yamba. Akora cyaka yamba uze ngo kwambara rwa umubeshye ko n'ubuze musanzwe nyako yajyaga yamba. Mpamye arashidikanya ko ni nacyo kagwire bapfuye. Kwera kutambara. Nese munambara gusece mu bisara kamose cyane kwa Rwanda kamose agi kugenda mu muhanda. Ambara ubusa. Umuntu akubaje ubwambure bwe yavuga ko wabonye. Avuga ko wabonye. Sinabivuga ariko naravuga. Fambese kanyako. Wasa buta ne kacha isu. Genda kimwe nawe. Cyose ni wese. Naratetse n'umureti. Nashimaga special. Kandi situye nsakuriza agenda ava inyuma. Genda ujye mu mirimo. Rero ni umuntu nawe ubigisha cyangwa nawe kwa kacha. Wagiye. Urugo nibarwara ba wagira ngo rwose satani yarwaritsemo. Aho nzakora iki kugira ngo ndagarure umutekano. Uko bushanja bwawe ubabonzana mu maso ubona nta kubanya wantuza wuzunye komandishwa none se murasinzira kumango kandi agasinzira hanze kumango adaguze wende ikibazo mbimenye iyi ni ngoma bukomanga wowe ntuzongere kunyikoreshwa ubwo kuba nkukomanze kujya nkwanure ku Karubanda ku Karubanda sa handi yanitse ese umuntu kurasinzira ahantu nkanga buri muntu amenye ibye we ntabwo uzi ikibazo mfite agasaku nejo Kabwe zibintu bibaye ntabyo nzi gusana gukeneye kwimenya birandeba urumva bindeba kwagiye utuze uko mwancarajura ndigagura n'uri wagiye unanyumva ukeneye ko nongera nkakuniga se yego kagira inkuru n'umunwa yibara eh kumeza uvuge ntago zibyabaye kagira inkuru n'umunwa yibara umva bose yashe urabizi Ndabizi. Uzi ukuntu ambwiye? Ntabyo nzi. Uzi ukuntu anutse akanonga? Ntabizi yana gukubita. Nawe uzi ko anutsa nziza wowe. Yewe. Urivugisha. Njyewe ateze. Uzi ukuntu ambwiye? Eh. Ngo kuba twarirukanye umugore we. Ngo twakoze amakosa. Uriya mugore namubwira. Subize ukumva ari inkuru. Rwose ndabizi reka ncuma k'amagambo. Ntabwo njya sinjya ndipfana ngiye mwene muzehe mbese uzarwara mugahabona nzavuga ukuri uwo kurya ku murike kumva njye yicara ambaza ati mbakokagoyera ngo mvuge umbwire uko byagenze mu rugo none hanyuma uvuge iki urabizi yuko uyu muntu ampaye uburenganzira bwo kuvuka ndavuga urayoyoma umva namubwiye uhereye hasi keza kumutwa icyabaye mu rugo amafuto yose mu rugo uko byagenze mu rugo uko twagatewe kakagore tukakarenza ubugo byose ubwira umuntu w'umugabo ubwira umugore ngo umugore ngo twaragaturiye turajugunya ese ko yambaye uburenganzira bwo kuvuga ukuri avuga byose ariko twakare kare siti ikibazo ntabwo ukizire bamunwa mubiwe
Tá. Corte, tio.